Parece. Cauda. Si ya sabes cuál era. Toca Satán. Ya no se apanas a cuñar, ¿verdad? ¡Aje! Imani, mani, mani, mani. Uy, muy gusto, mamá, ni bien, una cuya, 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 mbere yanjye nashaka kuyumva reka ngo reke icyabikemura ushobora kuba urwaye kamumagare sekirite niba urakumfasha aha kanegende ndumva udahe ntabizi kare kose siko mu wajya ngo mwarwaye mu mutwe aha ako ngo nabibinyije naharya Uranyambariza iki? Ntabwo wagiye unyitaba neza rugara. Ndi mamahoro. Kuko nasitaye nkaba rugara rwanjye rwavuye mu wanjye. Ntabwo yavuyeho njye kukuvuza. Hibwo tunshira amaraso yatangiye kuza. Ntaya maraso nayo ufite rwose. Oya, nzi ko nasitaye mpunira wankuriyemo. Ntabwo ibyo ni ibiki uba wambaye. Kuko nabi. Hari umunsi natabikubuza. Bike. Gutyo wambaye. Nasi urajyana nambara gusa rugara. Eh? Wambare neza. Gute? Ibyo ntabwo bikwiye kuvuza. Ntabwo nambaye. Hari ibyo biri kureba se cyangwa ubwo? Undi wagiye kuri Ako rugara nawe ni uko Ntukasange ndi mu mudu nziza yo gufura. Urangize uze. Njye nshaka keya wanshyira urwara rugara. Izo keya nazo mfite na nizo nyemere. Mbabare ariko. Ariko cyangwa njye kuziho urwara nazo iyo gikeri. Gikeri ko wagikureye muri iki gipangu. Ntabwo duteye mu gishanga. Najyayo rero. Ngahihuta tugende. Reka tujyane basi uranshira y'urwara. Nakwisabye umama aho urumanze ni furi. Nese wampaye keya rugara. Keya? Itetere. Nese reba ntabwo uri kubona shira nzagutangira kandi ariko reba ntabwo mbona nta n'icyana kijya kigusura hano nzagutangira ibyana nabanjyana amageragere oya se ntabwo ndi yande etini ibyo ngibyo ntabwo tukibikeneye ibyo ngibyo ntabwo bikiri muri ibintu byacu ikintu dukeneye n'amafaranga Mani! Nessa mafranga utishimishije reba ariko mfite amani. Ibyo byishimo ntabyo nyeneye. Kubera iki tutabikeneye rugamba. Ariko aba bari ndi nakubwiye ngo nuka junesha umutwe ukiri. Umutwe watakaye. Ugufashe ariko jurugwa. Ntabyo nyeneye. Wacurugwa. Reka nkubwire so. Sibyo. Ujyuma amahoro, sibyo. Umbabarire, sibyo. Basi uvuga ati rugara. Kamubabarire ikomereza akazi ibyarimo. Hase ubundi rugufura boss kandi yanagiye. Yesebira kuri. Yesebira kubera. Yasokanye no mugore we. Ukigize. Wahita tuka. Ibyo ni ukisize ku mwasi ubu. Uko nari yike. Utu. Ubira kubihiye. Nje kubikura hano kuri ancu rwara. Ujya kubigira ute? Nje kubihanagura kuri ancu rwara. Ibyo ni bikureba. Wabinkuriye hose nimba bikureba. Yesu wabambwe ku musaraba w'i Nazareti wipfatama we. Nje. Ujye usenga burya. Rugara. Eh. Burya ujye usenga.
Tuzajyane. Ngo ni nkaho nka shitani. Nazi ko tuzajyana. Shitani yigendera. Shitani mwigeze kugira. Ufite amaguru mane. Ibaze kwera. Ubwo bivuze kujya uhura na Susanne. Haserugari mu kyari toka. Kira ariko. Kwisabye. Gushiramo iki? Basi mpake. Ndavuze ngo. Fasha cyo rwara gusa ndahita ngiye. Hari umuntu natakubuza kwiza umutima. Ejo ariko wakire. Ntabyo nchaka. Imbaraga ndazifite. Ese wancuye rwara. Ngo ngirane. Urwara gusa. Kuna mabyana nini? Wagucuye mu rwongo aza kucira urugamba. Basi mbara rucira urwara ndakwinginze. Ugutangira kumana nani? Ese kamwe ariko. Aga service kamwe. Kandi ndagwe. Kamwe gusa ndahita niruka. Mpamvu njya kukesha umutwe urugara. Akahe? Kukucira urwara rumwe ndahita ncaho. Sibyo? Mpamvu njya kukesha umutwe. Umwana. Ubwo rero uzikora rero. Ese ukora na mbere. Ndagusucira neza. Hari icyo cyo. Ibyo si bingotesha. Ufite rasto subundi we. Nubwo nubwawe. Sha wogosha neza. Urakureba. Subwo azamaye akanya nkakora. Ndakwisabye. Ndakwisabye. Sibyo. Ngiye nimba nakubwiye ngo sibyo. Umbabarire. Cyakamwe nakubwira ngo mama hobe. Cyagatatu nakubwira ngo. Sibyo kintu. Cahantu subira uturutse. Ndeka nange ngo usaba akantu kamwe. Ndahita ngenda. Emera ucira urwara rimwe. Ndakugwe mbe naruzanye sibyo. Icya zankuranye ndagira mutejya kuzica kuzogosha akumanza ncurugwa nabonjya kunyendereza do nokuri do nabo ndongera yego nabo ndongera do ndarahi ongira urahere turebe do nabo ndagaro ako mbabarira ihangane demen sibyo demen nso makyari ku nange kanjire nkintu kimwe ngusako ari kuzambabarira atazapfa nawe gusa sibyo kirugara ubgara bwose ndakubwira ubujya ngundi ibintu n'ibyo ngibyo yego ubuza mwambaye ibuntu wagira ngo nubwo haje ubu ntabwo ibintu njya mbishyigikirwa nabizi ndanabyanga yego rwose basi mpake akirugwe ndabyanga cyane sibyo bigatuma numva nje nababa ntabwo nzagaruka nambaye gutya ndetse njye gushaka sanza bihore sibyo Ndi kanongire ngo sari kintu kimwe. Ngiye kubigukorera. Ariko nuzongere. Ntabwo nzongere. Sigo. Mwaramutse meya. Yego mwaramutse. Yego. Hari ikihe kibazo? Ako meya. Maze iminsi mugenzura. Wowe ungenzura? Siko sha ni jogo ni wowe wamaye akazi cyane njye waguhaye akazi. Ungenzura uramuresha wowe. Eh? Kunaso nugira warangenzura kuva rya So cyo tabona niki? Eh? Niki nabona? Urukona ndimumye se? Ushatse kuvuga ko ngiye ndimumye? Nikuvuze? Eh? Akosha. Bite byanyu ubundi. Ese hari cyo nakweretse? Nacyo nabonye. Yego, subwowe. Hakoze kumuteye neza. Asubwo wundi wicaye. Reba nk'ibintu wiri kunyikoreshwaho. Ibyo biri mu kazi kakuzanye. Ako yureka ngo ukoreho. Ndakwiyamye. Subira mu kazi. Sime ntagushyukwa. Sa mukobwa wajya ureka kubahuka. Ubahuka n'umuntu w'umuyobozi. Wambaye n'agapantaro keza. Wakoze cyane. Kubanza wambare neza. Njye nambaye neza kuko nambaye nyine nikwije. Naho mbara neza. Suma tutakora n'imiti. Na miti ngiye nkora di pharmacies. Ntiza kano kano. Attention. Base ntiza kano. Kugira ngo bigende bite, nambarana nawe. Siki tabona ni igicyo ubundi. Ako bundi amagambo yanyu ni myitwarire yanyu ko mbona rimwe. Ni politique mwapangiye. Aya ntabwo ari ako yemera ko abantu tuba tukwemeza. Umva, narabamenya abakobwa b'iminsi. Ubwenge mufite nta kintu bwabagezaho n'umudashika amago mukora akazi mwasabye leta yarabizeye ibaha akazi ngo mugakore urumva rero nifitiye akazi kenshi subira mu muntu uza yawe aho ukorera ubundi ibintu uzapanga mu isoko hega jya umenya ko uri umustari meya w'umustari se abana bose bakwifuza rega nakubwiye ngo ujya mu kazi naho ubundi ibyo ngibyo ntabwo ari byo bikwiriye kukuzana hano Kugira kangu ukoreho. Nakwiyamye. Se wanyemereye wambabariye. Ako ushaka icyo wamukobwa. Mubabariye iki? Ufite ikosa? Se wakwihanganye baze ukankunda. Nkagukunda? Umva rero nkubwire. Nimba wowe unankunda.
sibyo ntago icyo ngicyo ari icyaha ariko kubera ukuntu nge niyize basi wegerageza unywa amazi biraza koroha sibyo si ubwowe koko amazi urumva yamfashe iki koko amazi ni meza reba amazi mfite hano ariko reba reba ikiriko reba inda y'amazi hano ako ubundi maze kukuyama inshuro zingahe ngo ujye wambara neza aya majipo agiye manuka kaba agukwiriye ubu yazamuri yajyane akoze ubushyuhe mfite reba uko uri kuntera umwaka muri uyu museso wowe ubwo mba bari ukankunda basi nakubwiye ngo nimba wowe umunda ujye ndunywa amazi biraza gukira nakwisabye nubwo ndirwa gukira inzara zawe sirwaye waretse waretse kwivumbura nk'abana Nasa kwa yesu mugongo? Kwa kwa mbu imande? Sio, kusuri mbabaza. Uruku nganda kanda aja andi mineche wale. Ntimbere mbu. Kanda aga pana okeza. Wanguri ye? Kaya nise, ibjisa bjase nuko na wanara bigu. Hakuni jika mbazi. Hakunu? Oya. Shita nizi wanyu za kune ereje? Oya, nabutige. Nibitego? Oya. Daimoni? Oya. Urire yunda kuisa bjuma maho. Kaseto. Ndimbe nabe ufite mwemwe ndaziboye zawe nzibonye zicaho nana mayi gufite kuzikoraho nakwisa sereka nzikoreho guce akujya wemera nawe se ubundi uteye ute cyangwa ubi ntama yo gukandagiye we birakureye nibigiye nicere ngana n'ikintu wibwira mbe gubwe guri ho shabas mbabare nageze nakugweho ntabize sibya amusaba sawariye ukaje ndiranje kaseka tureye ko basi cyakiye n'ubwo kuvuga ngo tusuzongera ubundi ucaka hiki basi washyukwa ubonago nagushyukwira kubera iki fitaho nashyukwira ntago nteye neza nteye nabi cyane gute nteye nk'iki nk'isaha nakuzi kuko ibintu bikora n'abandi bakobwa bajya babyikora koko uzibangayese kuba mu gipango ha Semba nakurobesheje ndagira ngo umenye aho isi igeze nawe ukirirwa mu Singunda kurobare se uri gufura ufura ubundi se yewe shumanzo waniko kare mu cyaro cyaje abandi nimburi sumusuze nimburi musuye nyago mbizi cyananguri nande nitwa Suzi bivuge neza Suzi ngo Suzi nago bikubereye gitambera se kandi mama horo sibyo genda wicine inzara zawe nje n'ikintu gusaba nakwisabye akore uturasoye Wazaje kugura se kuri butike sibubayo. Urabucuruza? Cyane. Basi ndangiraho nzajya we. Ari kuri butike. Basi senza ndangira no mutipe muteye kimwe nzahita mbushyiraho neza ubwo urumva. Zatanga itangazo ugende uvuga ngo nchaka umutipe usa nka rugara. Hi. Bazamubona. Rugara amaike ya. Uzina ina gwena gore wazishyura. Rero nakwisabye, sibyo? Ndabari kandi. Wazangura duhere no munsa. Ni mugabo wawe se? Sibyo. Reka tusaje ducurange muri saro hano. Araka. Tubyine hahire. Ngukore. Mbasha. Oui. Ndumva rero ibyo mubwiye wabyumvishe. Kiye no nwa amazi rero vuba vuba. Biratungana. Akomeya nawe. Ubusa amazi n'urukundo bihurira he? Akundi reka mubaze. Sibyo? Nsubize neza. Waje hano uzanywe nakazi. Cyangwa ni ngiye washakaga. So gitabona niki? Cyo nabona niki? Iryo jambo kunda kuri imbira sinzi impamvu. Ibyo nabonye narabibonye nyine. Byose byaranzanye se wowe. Cyo utabona niki ko kubajya nzabikwerekesha iki? Uri kumuraho ukambuza akazi. Turi kumwe? Ndatuma nandika ibyo nakwiriye kwandika. Sibyo? Kandi kindi cyakabe. Kwambara gutyo wambaye gutyo. Naka ibyo bishobora gutuma ngukunda jyewe. Sibyo? Gerageza ukora akazi kakuzanye. Kandi nukomeza kwigira gutyo. Ndakwirukana. Ese ngo amaso yawe ntago hakoko. Ya. Muko ubushize wavuye hano ruko ngiye guhamagara security. Uyu munsi urabona ko nta mikino mfite. Asunga ubwo gukomeya. Nzakora iki kugira ngo ubone ko ngukunda. Ase wabivuga ibyo bintu ushaka kuvuga utamfasha. Uyu uko turi muri corona? Nse kokora bitwaye iki? Oya. Nta nubwo byemewe. Shiramo metero. Wicare. Yego uri bogare. Ariko icyo ngo ubujije n'icyo ukora. Ako gyurebe ritako, ntago buri bona. Nararibonye kenshi nari hazi. Kubera ko urawambaye ubusa. Iki kibonose. Yose ni imaru ikunyereka. Warebe. Kandi bari kumbwira ko imihanda itarakorwa, ntawe uri kunzana yinga amabuno. Amabuno se harimo wowe mutumba. Semeye wowe, basi makano ka. Mukobwa winira umu.
winera umutwe sibyo basi ngama akabizo akabizo kagenda gute genda ishere wawe ntushatse wanaba ariko ariko sindiwe naze ko mbishaka bitekerezaho basi ni biki ushaka kutabivu chaka ko mbera shere ariko ntago nge nakubera shere ntago nabira shere umuntu nka wambara gute wambara ubusa so nta kintu ubona koko nka indaga gaciro nakirazira bikwiye umukobwa w'umunyarwanda nagarizo ngizo we turi kumwe basi zambaye ni budashyo waretse nkumva so wundi sharanga nisumiye wowe waretse kumfusha ibyo bigambo bitameshe nako mbishaka waretse kumfusha ubusa ariko nsubiremo sinzongera kumva ayo magambo hano ngo nagushyukwa ngo kunyarira ngo ibi ibyo ni ibintu byamaye bo nakoze ubushyuhe mba mfuka umva basi koraho umva uwo mwanda se n'ushaka kunkoreshaho hagari umwanda hano ibyo mu byanzinduye mu ko nazinduye no gukora ibiri hano ubi bintu byose niwe urabikora kuri kunesha umutwe zana ngufashe basi raporo ubundi icaraho ngaho cyangwa usubire mu kazi kawe ubu numva baronyemereye kunkunda sibyo asi wa mukobwa wambuye imbere maguruke musige muri aka kazi uragakora ngamobera icazwaho ngaho wamagariye sekirite wamubyibuha wawe sungana nk'uwo makamyo njye ntabwo ushobora ubundi asemeye uzakora iki kugira ngo ubone ko ngukunda ukore ibiki nakwiyamye we ufite amaso meza si uri kubona nibyo wamvimbira wa mukobwa kugira gutuma mvugira nkunda ngo bameze nk'aho ariko urabona uyagiyemo urabona wawe wifubeje wowe yagiyemo si ukuntu nayakwiramo mvimbira ariko semeya wambabariye basi ngama akabizo ubundi ujya uva ku izima yego ujya uva ku izima ntakumuha ntakumuha sinongere gusubiramo va hano ugende ngane za telefone basi mva nkubwire cyangwa ntwari imashini ikintu cyo kugukorera ngiye kukwandikira ibaruwa ihite gukura mu kazi vuba vuba kandi meya basi mbabarira uzi ubushyuhe mfite ariko wa mukobwa nakubwiye ngo nongere kugukorera ntashyutswe ariko mana y'u rwanda abasaba abakozi banzaniye ngo mubwire suzi sibyo ndakwisabye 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 haguruka uva ujye mu nzu mumeze nyifurize kuko igihe waza hano mu nzu kubyina dukomeze mu cyumba uzi kuko waza hano nta n'umwenda nari nafura ngo manike na hare ubundi si urafura ngo bakongeje umushahara urafura ngo bigende ubute mbabarira sibyo mpaye akanya k'iminota itanu cyangwa niyo masaha nda 30 yo kuri sitade ndakurambiwe rwose mbabarira nimba watewe n'amadini nimba ari shitani ndababarira nakusimbye imbere sivuga imbere ngehe nshaka icyo nakubye nakurambiwe ariko tugende mu nzu sibyo ndakurambiwe wanze imije ariko nakurambiwe tugende muri sororo hahiye tujye kuzima nese reka nkubaze ndapfamo uri kubona nyine ndetse nshaka ko nsiga imyenda hano sibyo unayisiga nkahita tukajya muri saro ese narangije gufata n'impano n'imwe nari nazo nta kugira ngo uzivuge ngo wowe ntumfashe ama serivisi nimva yo nagenda guha serivisi sibyo ntazo nyine nange ni umukingo ariko we ntabwo uri kubona ko hari so wabyemera bigenda kera hano siko nenda no kure reka ase w'intera mva nkubwire sibyo so wambwiye ngo ushaka ko nkuzima yego ushaka ko nkuzima ariko ni nkuzimye sibyo mbabarira mama mahoro ntuzanagaruke na hano hanze ntuzasange n'ibyo ndi kwikorera uzi gusa byo nanakurambiwe cyane urabyemeye ndakuzimye urabyemeye ndakuzimye rwose numva ukuntu ubaye umuntu w'umugabo mana we uzi ukuntu ikirara kindya mu buriri noneho basi ndasindiriye umuntu ariko semeya uwo mwanya urukana koko kukwirukana si urumva ari ibintu bikaze abantu badafite imyitwarire myiza turabirukana ariko si ubundi mubaze iyo urebye ubona utaraje kumbera ikigeragezo hano ubona imyitwarire ufite ari myiza ku buryo umuntu yakwizeye se ubona igutwaye iki dore kandi ibyo wumva nk'ubuzo ntacyo waba ugutwaye kuko ntabwo wajya ujya abana koko umuntu w'umugabo ukuze ungana nkanjye w'umuyobozi ngo ndye abana gusa naba ndi guha ab'ejo imbaraga z'ejo ubuhe bwenge asemeye kuko imana yadufashe tukadukorera mu rugo koko wazambabaye basi ukanyiyumvamo
Go? Nakwiyumvamo? Mfite na tatuaje. Ah, very good. Cyo ngibye ubundi ngugu. Wese kunakubwiye kufite amabere yaguye. Yewe cyangwa nago urimo kureba. Na maso mfite se uriko nibyo ndi kuvuga nari kubireba. Ndiri kubona kabisa. Ah, si wandi. Bega. Tansiyo. Ndagira mama nakurota. Nagerageje kukubwira wanze kunyumva. Sinzi icyo ushaka. Ega mba ngutekereza cyane. Nimba unekereza agenda aho ukorera ugumye unekereza. Utekereze n'akazi turi gukora. Sebase wa mpobeye. Ntabwo nakubujije. Uzaniza kagasenge nkambara ryari. Nge nambara na nawe nari nakubwira ngo nizi iyo ngiyo wambaye. Nshakura ko kazambera. Nge se nari nakubwira ngo ukunga ko kawe kambera. Ujye wambara ibyawe nambara ibyanjye. Uzambira ngo utiza kakajipo nawe wambaye. Nakunshaka. Wakwicaye uhagurutse ari nduguhagurukira. Ni ndukubwiye ngo uhaguruke. Ase wa mpobeye. Ukuntu ushaka no gukora akazi kandi aka kazi katakugenewe. Ase warebye ikibuno. Ariko nakibonye. Nakiri nshaka kongera kureba nakibonye. Ah, reba neza. Ni ngureba se byo kubitangurura. Uguri kugwana ni. Ase basi wankoze. Mukoreho binyungura iki? Basi nganje gukora. Va muko, winesha umutwe. Ufite ibindi biri kunesha umutwe. Gusa ubwo koko we. Waretse nkagukora. Buretse nkamagarira sekirite niba urakumvanira. Reka mbanze nkubaze. Urambaze iki? Ako se mehozi urongora koko. Igihe cyo kurongora ni kigera cyangwa se niba mfite abo ndongora nzabarongora ariko si wowe. Va hano ugende. Suka koko. Va hano ugende. Siko mama mbwira nabe. Si ikinyarwanda mvuze. Nino zirongora. Nakwiyamye rero. Hako sundi me ugira umugore cyangwa ntawe. Umva muko. Igihe wamata ibibazo narambiwe. Ibyo kuba mfite umugore no kuba namufite ntago bikureba.